Yo my people, this is Homies Shine again. We're back in the game. Uko twababwiye rwose 2020 game ntago ari yayindi tuhora tubafitiye byinshi kandi bishya. Aha rero twasuye umusore w'umuraperi mumaze kumenya cyane mu ndirimbo ye iri guca ibintu bigacika ku ma social media bayita Gitero ku murimo. So my people, you can introduce yourself. Reka wivuge mu kivugo cy'abahanzi. nzari kuzengereza uyu munsi shaka inzira ntigusubire nejo nihaza kora inzira kugutaza karayi ifungwe kora inzira razifu kora inzira bibuzasarura nuko mupfana kukonsa kora inzira gaba igitero ku murimo niba ntazigaho kora inzira mu nzira y'inzitane kora inzira uzira umuze uzuza umurimo dukora inzira mve mu gatobe byabize Patrick Ishami. Nishimiye kuba ndi hano muri Homies Channel. Hanyuma ni ibyo ngibyo namwe twizere ko turi kubageraho neza cyane. Urakoze cyane Patrick Ishami, natwe twishimiye kuba twaguhostinze uyu munsi. Dukunda ibihangano byanyu uko bijya mbere, dukunda ko mutera imbere, ni nabyo tubifuriza nacyo dukora ahangaha. Ariko urivuze kora ya ndirimbo ndumva ntabyumvise, ariko nkuko nabibabwiraga ntago ari bimwe byacu, ahubwo ni by'ukuri ararapa live. Mwamwumvise umuhosore abirimo neza. Kora inzira washaka kuvuga iki? Uruwe butumwa washaka kugeza kuba kumva? Urumva buri gihe iyo umubyeyi afashe umaza kubatereka nshaka mail wawe tugira ibintu dukora, hari inzira baba batangiye. Iyo nzira rero baba batangiye ni iyo kubyara ndetse no kurera no gufata inshingano runaka bagomba gukora. Rero indirimbo kora inzira irashaka kubwira umuntu ko atagomba kuba hari inshingano yirengagiza. Urumva niba hari ibyo isi ikugomba nawe hari ibyo uyigomba. Nibura abanza ufata umurongo wawe ugenderamo gushakiramo, turabizi tubaho dushakisha ubuzima. Ni byiza rero ko ukora inzira yawe unyuramo kugira ngo utazajya undi muntu mugongana nawe. Ibyo rero turi kuvuga ugomba gushakisha ubuzima ariko mu nzira yawe nanone. Kubera ko ntabwo byashobora kuba ushakisha nk'uko nshakisha, ariko nibura menya inzira yawe ushoboye bari yo unyuramo. Hanyuma rero nanone ikintu bita inzigo buriya ntabwo biba byiza iyo ubishyize mu nzira yawe cyane. Inzigo twakoresheje n'ijambo risobanura ikintu kibi, ariko mu by'ukuri iragaragara ibindi bintu bibi byose. Inzigo ubundi ni ukurwara umuntu inzigo. Rero hari icyo tuba turi kuvuga bya bintu bibi, kuvuga ngo wenda umuryango wanjye ntabwo wamfashe iki n'iki, wenda naraye nasinziriye kubera impamvu n'izi, tubishyire hasi tubanze dukora inzira, ibyo byose bizaza nyine nyuma. Urakoze cyane. Urumva harimo na message nziza cyane yo kuvuga umuntu akore ariko agira icyo yigezaho, agiye guhinga inshingano, niba ari byo agomba gukurikirana, niba ari umuryango awukurikirane. Urumva iyo message ni nziza cyane kandi ngira ngo batwumva nabo yarabaryoheye. None twashaka kumenya ubundi Patrick, mu muziki ni muntu ki? Uretse indirimbo twumvise, ubusanzwe umuziki wawutangiye ryari, ukora gute ku buryo nk'umuntu ukumvise ubu ngubu yamenya aho ugeze? Murakoze cyane. Uburyo nkoramo umuziki biragoye kuvuga ngo watangiye kiye gihe, kubera ko urumva umuziki utangira ku gitekerezo nyirizina. Rero usanga ibitekerezo umuntu yagiye abigira kera, wenda ukaba wafata nk'abantu wenda mwajyanye nko kwire ukabicaza ukaba uri kubaganiriza ubatera story ubabeshya, ariko nyine nyuma ukazasanga bya bintu uri gukora nibyo bigufasha wenda kuba watondeka lyrics z'indirimbo yawe. Rero urumva biba bigoye ko umuntu avuga ngo nabitangiye kingana iki, kubera ko ni ubuzima nyine umuntu aba arimo. Urumva mvuze ngo nabitangiye icyo gihe byaba ari ibintu ngewe nifashe nishyiramo, kandi siko byagenze. Ngewe Imana ahubwo yari indimo ikajya inyigaragarizamo kugeza aho byageze naho undi muntu waba uri hari hanze ushobora kumbwira ati nyamara mbona ibintu ushobora kubikora. Gusa wenda byari bitari byasobanuka buriya bino bintu dukora bya hip hop bimenyekanye vuba cyane. Urumva mbere wenda hari ukuntu wenda bari bamenyereye ibintu byo kwivuga, gukora ibisigo, ariko urumva kumva mukona wenda nk'umuntu ari kugenda ajugunya amaboko wenda uri kurapa wenda nitaruvuye gato nitegera inzira, ni ibintu n'umuntu ntabwo ashobora kumva neza ibintu uri gukora, ariko akavuga ati ari ikintu mbona kikurimo wenda ntabasha gusobanura neza ariko ngikubonamo. Rero umuntu ni wenda kwicara ukitekerezaho washena y'amano tuza gusanga ko umuntu ashobora kuba umuraperi, ariko urumva n'ubundi ya hip hop umuntu akora ashingira ku cya gitekerezo wenda yagize ari ahantu runaka, uburyo bigoye ko wavuga ngo natangiye umuziki igihe iki n'iki. Hanyuma rero nko mu ndirimbo zimaze kugera hanze, indirimbo yitwa ibirango. Mu by'ukuri umuntu agomba kuba hari ikintu afite kimuranga, wenda kuba ati njyewe nemera Imana,
wenda na United States tubona yarateye imbere kubera slogan ifite ngo in God we trust. Urumva ni ikirango kibaranga bagenderaho, rero biba byiza ufite ikirango. Icyo kirango rero ni indirimbo twasohoye ngira ngo abantu bayireba kuri YouTube channel bakayibona, ni indirimbo nziza cyane twashyize mu buryo bw'ikirori ku buryo ushobora kuba wenda utwaye n'akamoto kawe, indirimbo wayishyize muri kuyana rwose kakongerera morale, nibwo byo dushaka gukoramo. Indi ndirimbo yitwa Nyakira. Urumva iyo umuntu arebye usanga uburyo ubayeho atari wowe wenyine ubyishoboza, utekereza ko hari izindi mbaraga zishobora kuba ziri inyuma, wenda bashobora kuzita Imana, wenda ari n'uyita Imana, ariko byaba byakunda imbaraga ziri ahead of us that has control of the universe. Izo mbaraga nizo twari turi kwibaza, tuvuga wowe Nyakira, ibyo nkora byose mbikorere muri wowe and then I'm going to win. Urakoze cyane. Iyo uvuze ibirango ukanavuga n'injyana ya hip hop abantu batari bamenyereye, ese koko bavuga ko ari injyana y'umujinya? Ibyo koko turashaka kumenya nawe koko niba ari n'ibirango bibaranga, nawe niba ari cyo kirango kikuranga. Iriya njyana koko mwiririmba mufite umujinya ku bwawe uretse kuvugira abandi, ni ukubera umujinya? Njyewe icyo navuga, urumva hip hop dukora ni ubuzima bw'abantu tuba turi kuvuga. Rero mu buzima rigenda nzaba ndi kuririmba urukundo, ndi kuririmba ngo twapfunditse ipfundo turajyana, njyewe nawe turajyana, turi babiri bajyanye. Urumva ngo nzaririmba nishimye, ariko niba ndi kubibanira hari abantu wenda bari kurya ruswa yenda gutya, urumva biba byiza yuko urumva niba umuntu ari kuvuga speech uvuga ati mwese turabashimira kuba mwitabiriye, ariko iki kintu mukitondere. Urumva biterwa n'ubutumwa uri gutanga nibwo buguha uko witwara. Ariko ntabwo nzaba ndi kuririmba urukundo ngo ndirimbe mfite umujinya, ariko niba ndi kuririmba ibintu wenda bibabaje, umujinya wo kugira bari ngombwa. N'ubundi bitewe na style muririmbamo, biterwa na message ugiye gutanga, ushaka kuririmba warakaye koko. None tumenye Patrick mu muziki, menye uburyo byagiye bimuzamo, ku byo yagiye akora n'indirimbo afite. Nyuma y'uko Patrick ari umunyamuziki, ni muntu ki? Nkuko twabibwiye abadukurikiye, ibi ni ibiganiro bizagenda bikurikirana episode ku yindi, ariko no munsi bwa mbere no kubanza kumenya Patrick ni muntu ki, n'ubutaha tuzongera tumutumire. Ariko se nyuma yo kumenya mu bijyanye n'umuziki, Patrick ni muntu ki mu buzima busanzwe? Ubundi buriya bijya bigorana ko umuntu yivuga, ariko wenda kuri bikeya nzi nabibumbiye mu kivugo cyanjye cyitwa ruhimbarizwa ibirori. Urumva njyewe sinzi ukuntu nasanze ndi umunyabirori, ndavuga nti rero muri ibintu by'ibirori bishobora kuba ariyo mpano ndimo cyane, ari uwo muntu uri njyewe, kubera ko niyo ndi kuvuga ikintu nyivuga nabigize ibirori. Njyewe ndi ruhimbarizwa ibirori, ubuneza abatware kamere sanjye n'abituza bituje ni ugutangira abatongana. Nyanze umwambi wanjye nikoza mu isibaniro, mageze bati mukogoto w'imena ikirenga mu muri kibanza mu mureka abanze, nuko mbanzani abari aho rero mbacyuje ubuhoro batungana so rwabiga. Nuvuga ngo njyewe ikindimo ni ibirori pe, ni ibirori. N'usanzwe n'ahandi muzasanga ni wa muntu uri guseka, yabambwiye ngo kuropa hano ubwo niba ndi guseka, niba ari agatabo ndi gusoma ngo nugushyira akaguru kwa ndiko ndimo kwisekera. Urumva Patrick ni umuntu uri aho ngaho usekeje, nta bintu by'intambara muri twe, nta mutima mubi muri make. Akoze rwose n'ibirori nibwo buzima twese dukeneye. Umwanya ndabona ngo umwanzi w'ibihe ni amasaha, umwanya wacu twaba dufite kudusatira. Mu gahe gato niki wabwira abari abakurikiye interview cyangwa baza kumva iki kiganiro twagira? Turashimira abantu bose nyine bari kudukurikira, nyamuneka kari akantu ko hasi ka subscribe nekereza ari ingenzi cyane kugakoraho kugira ngo dukomeze tube hamwe. Hanyuma turi kubategurira ibintu bimeze neza cyane. Urumva nyuma yo kubahereza Nyakira, tukabahereza ibirango, tukabahereza n'igitero ku murimo, turi gutegura n'indirimbo yitwa uriyanduriza iki. Niba yenda umuntu ari kugusibira inzira, buriya mu by'ukuri ari kwiyanduriza iki? Rero tuzafatanya kubibabwira mu minsi iri kuza. Icyo tubasaba nyine mukomeze mudukurikirane, tuze nyine tubahe icyo tugomba kuba. Hanyuma namwe ibitekerezo byanyu biduhe tumenye niba twabashimiye ahabaryaga, kugira ngo tugarushe gukomeza tuba ibintu bizima. Hanyuma kuri social media zose ni Patrick Shami, iyo ugezeho tunyandikira ntagusubiza vuba cyane. Urakoze cyane Patrick, byari byiza kubana nawe. Peace up. Yes, all the best in your way. Yes, thanks very much. Nice.